Umva, Kanyombya, bino byumve neza. Urumva? Kuva madamu arwaye. Uzi ko Bendera yimuye? Reka reka. Asigaye acuruza amakara. Nureba aya makara nawe. Naye. Okay, reka tuhajye none. Ibi ni ibiki wisize? Ibiki? Reba ishati yawe yanduye. Managura neza. Ariko wanagura witonze. Kikoza. Wagicucu. Oh, yene nukuwanagura. Nukuwanagura ariko. Nukuwanagura. Vayo tugende. Vayo. Nta soni ufite. Ngeze itangiye gukubita. Iyo Tugende. Vayo. Vayo tugende ujye kunyereka ngo bandi. Ndakurira. Turafatanye dukoze umubiri umwe. Urajyayo ukavayo. Ngaho zana ibyo Ngaho byawe, yewe ntazi ibyo ari byo. Rukundo rwanjye ni wowe mfite, nta wundi mfite, my love. Ariko rero si imitongo uzanye. Ninde wakwigishije imitongo? Ah la la, I miss love. Oya. Oh. Kanyombya. Kanyombya. Karame mabya. Ngwino hano. Umugabo wanjye umbwiye bakubise ariye ko ntamubonye. Ibyo nabashingiye. Oya, banza usobanura iby'umugabo ibyo guhanusha kubyihorera. Umugabo wanjye ariye ko ntamubonye. Nabonye bamukubise arirukanka. None se igare muri kuye si ijyanye ryacu cyagiye bari batwibye. Igare muri kuye. Igare twarifatanye umugabo umwe gutya ari ku muhanda agenda. None umugabo bari mufatanye, umugabo ahisa kwita umugabo arakubiye. Akubise umugabo wanjye. Arakubise umugabo. Mana nimufata. Nzahita mujubura, musunguze mitamo nzamurya n'iryinyo. Iyo mbona kubitira umugabo ngo abone. Ariko kwegerebe. Uzo mugabo kuna ajwigura. Ajwigura si biki ngo ubundi abagabo babiri mwananiwe kubita iyo mbwa yo y'intuze. Yagufata akakujwigura akagushyira hejuru y'umugabo wawe. Ntago ngiye yanshobora. Ngaho uzajya. Nibiki suhaje mpereze. Banza umpereze orange nywe. Gira vuba mpereze. Mpereze. Baza kumbona. Wana ngiye guhamagara ndamwibagiwe. Kanyoni we. Za orange yanjye nagutumye. Konje. Dore ibyo nazanye ni byo. Kanyongi, none se ibi byose nibyo nagutumye. Orange siri hehe? Kire nacyo uragitumye. Orange iri hehe? Ikindi mbonye cyavunitse. Orange iri hehe? Orange kandi njyewe urashaka ko tuzajya turwana. Orange iri hehe? Reka njye kuyizana. Isamaki se nagutumye zo ziri hehe? Samaki? Samaki se. Umuceri se, umuceri. Ubu ngubu mwe mwarwaza umuntu akazakira. Amafaranga yamaye yose yanywereye. Nicyo gituma yarakubiswe. Umugabo wanjye yanywereye amafaranga. Yari yasinze biteye ubwoba. Aha, nuko atangiye. Arabeshya ndamwirukana. Ndamwirukana. Atangiye kujya kunywera amafaranga yo guhaha. Ndamwirukana arabeshya. Niba ari uko. Vana ibitoki aha ngaho ujye kunzanira orange. Ntabwo yabamwikwikiraga. Gira vuba. Reka mivane ku meza. Ntabwo byegera. Mugize ngo se nta mafaranga mfite. Cukua. Urakoze. Tena unzanire orange. Orange ikonje. Ikonje. Igura 5. Oya, genda igura 600 uyizane. None se anda wawe gusa. Ubundi se ibitoki uze kubisuka ku meza uti. Dore cya gitoki ukuntu cyabaye. Kanyuma genda unagutera n'ikindi. Aho tese dore ko wananiranye. Siki. Munirwa kubembereza n'ibiki. Siki. Hanjye nabonye umukozi singa se. Kesha mutwe gusa. Aho bashyira nzanakikoreraho kugira ngo ujye ukomeza uteshe umutwe. Nini? Do. Uragarutse Kanyo, uragarutse. Ndagarutse ureba kuba bagiye kunyirukana ku kazi kubera ko ufite ibitoki bimeze nk'ibisi. Batinze kukwirukana mvira hano. Kubwire rero. Umbwire iki? Kubwire wowe. Ugomba kuma rezo. Rezo yihese. Ugomba kuzana amafaranga menshi kuko databuja amaze guhembwa amafaranga menshi cyane. Reba, nukizanira boro, urugunzana na sobuja n'umukirirwa. Munesha umutwe, sokera hano. Amakanya arahari. Gerana. N'ibyuma ndakurizaniye n'igisu. Birihese, ukirirwa kuguza kunesha umutwe hano. Itomati urazigurisha angahe? Itomati? Ni 100. C'est ça. Itomati z'ijana na avoka. Sibyo? Ariko igitoki. Amafaranga rebe. Ikijyane kwa muganga muri CHK nawe ni rito. Ikijyane bakivure nawe. Ya ni igisebe kabisa nushaka ujyane muri CHK do. Akira iki ngiki kitagirukanyije. Ahubwo noneho mvanira hano cyane. Wijugunya. Iki se? Ubwo ngubwo noneho aho kugira ngo tubipfe urumva. Uje kugurana se? Buretse se. Buretse. Ubwo ngubwo nuvuga ko kiya gitoki ugisigarana. Ariko avoka imwe. Buretse ndakuzana amafaranga sasa none ahangaha. Buretse Kanyo, buretse. Okay, sawa. Ariko ndimutse. Abantu barimutse bansanze hano. Ngo amagare ngo iki? Betse Kanyoni azagaruka hano nzamwereka. Nta kintu uzongera kugurira hano, maze no kukurambirwa. Kwirirwa unesha umutwe gusa. Kanyombya arananiye. Yatangiye Ndi ntabwo umunani ahubwo ndikuzanira nuza amafaranga n'amaboro. Ubu ngubu amakanya yaje. Ibintu heruka mu kingo boro. Amakanya yaje. Ari hese. Ibyuma birahari. Tukugenda ugaruka ariko ubundi yazanye warahakunze ngenza gwaka tugiye twirirwa nana. Yazanye igipawu kimeze nka beshe icyo biba tujya twanuza. Ndacyo ndakiza. None bakagafanta sha. Bakagafanta nako 800. 800 ariko none tubyumvikanewe. Uze gushaka n'umukozi ya boro. Ariko ubundi kujyuzana na boss wawe hano ndabirambiwe. Asuriya ko ari imbwa, uriya ni umuntu. Oya noneho umuntu we mwinjira. Hano sundi kandi kamubaza. Uriya ni boss mu neza. Ni boss afite faranga. Uzamumenyera atazakujyana ugafungwa. Ngira kumumenyera kwawe uretse baze ugende arya ngo ni iyi. Kanyo turebe. Ni mfasha ugende. Niko zina nkweto ze niza. Niza. Sawa. Genda. Wirirwe. Umva, wibuke. Nyoko. Mabuja, uziko orange zabuze neza. None mpfuye kuzana ka Sprite ba. Bendera mbwiye ko aka Sprite karyoshye cyane. Sasa kana ukazirana n'igifu. Ntabwo ukazirana n'igifu. Ahubwo muzane ni avoka. Ngize gutuma avoka ngewe. Ndazibye. Nge ntukanyibire. Mfite umugabo mpahira urabizi. Databuja arabikunda. Databuja akunda ko mwiba. Hahandi yakubitiwe mbonye kumukubita yakubiswe. Nanjye nkora iki niba bendera mwiba itomati. Nose kugira ngo izo voka. Gukubita databuja ntabwo byashimishije. Ngaho genda ubikire shobuja rero. Nge ntabyo ndya. By'ibyibano nge sinjya mbirya. Fundurira aka gafanta ninywere. Agafunguzo nako nari nakabuze. Fundurira ninywere naho ibyo by'ibyibano byawe ni ibyawe nashobora. Siko ndabona ushaka kwicara. Uje kwicara hano se gute? Urwaye koko nkawe ngomba kukureba kugira ngo wice ruhande ndebe ko wakorohewe. Kuva ryari? Reka nanjye nagukundaho nubwo uriya mugabo. Nkunda wose nkundaho ibiki? Ingiye ugomba kukunda mbere ko ndagutekera nkakugaburira. Kandi umaze kwigira nabi. Nkunda wose ibiki nkunda ibiki? Gifite umugabo nkunda urabizi. None se koko ndeba wabaye nabi. Aka nagaki. Wese. Ndeka. Jya mu gikoni nibyo ushinzwe. Wowe ushinzwe kuntunganya se ifite umugabo ndeberera. Mfungurire. Fungurira nyine none se utwe kunzana ibyo ntanywa. Biri gucumba umwotsi. Utagira isoni ubwo wasomaho. Oya reka ubundi akoze. Isomere basi. Nese uramfatira? Ariko ni ibiki ubundi uri kumfinda? Ni ikihe kibazo ufite? Soma basi. Soma wicecekere utike. Gezaho. None se ariko wagomba nibuze kunywa ukageza ahangaha. Oya byihora uko nywa n'igihugu. Bikamakugereza. Girayo sinsangira nawe. Aho utangira usuzugura abantu. Abantu b'abarwayi. Oya. Ye sangira nawe Kanyo. Kata mu gikoni ujye guteka. Gira vuba kandi. Baruhukira. Ntabwo wabimbwira utankoraho. Nuko kuguyaguya kugira ngo ndebe ko wakoroherwa. Kandi aho boss atari nanjye mama mubereye. Ufite urukundo. None se si igitsina gabo. Ufite se urukundo? Uriya se si igitsina gabo. Ubwo se urukundo waba urufite ukagira urwa Mutoni ukagira urwanjye ntabwo rwadukwira. Genda ujye mu gikoni. Reka humura buriya Mutoni naramuhaze angeza aha. Neza niba hakugeza uragira ngo hasigaye nanjye mpuzuze. Uzanyongera umushahara. Tuzareba nsigaye mbona ufite amafuti menshi. Usuzugura umugabo wanjye, umuntu aragutuma ugatinda, areba igihe nawe ngutuma orange bizaterwa. Umushahara se napfa kukongeza gutyo gusa. Uzi gusigaye ufite akabiri nk'agakawucu. Ariko narumiye koko. Shaka umukozi mfite hano cyakora wasetsa nuvuye guta nyina. Nta rungu nagira cyakora uhari Kanyo nta nubwo nakwirukana. Urasetsa cyane. Ntabwo umukozi nawe aribonekeza koko. Aho bose atahari ngo yahamubera. Umutoni yamugeze aha, noneho ngiye yibeshye namugeraho. Nta n'isoni. Yamugeze aha ngaha se atekereza ko ngiye ndishyashya. Ngiye yibeshye namugera hano. Ego biranabize. Mba nigiye kuryama kandi ndakanywa maze kurya. Gira vuba teka vuba inzara iranyishe.